Suhuza wa mwana. Ni gutya. Suhuza suhuza abantu bakuru. Ah, gutya. Ah, njyewe namenyeye guhita ujombaho nk'abajene. Ujomba se ni ibiki noneho kandi mwakabyara? Uzabimenya mère, uzabimenya. Sister shube, imeze gute se man? Se neza. Sha ndakubona kabisa. Uribaraguza ngo ninde wanyayemo hariya? Ibi ni ibiki? Ariko se madamu, koko nawe tugiye tuvugisha ukuri, reba turiya tuntu tungana kuriya nk'utw'umwana w'uruhinja yanyara, ni two tuntu kiri kuvuga. Umwana w'uruhinja yanyara umuvu utemba gutya? Ubu ushatse kuvuga ko nanyaye cyohoha se noneho? Aho ni cyo wasa ahubwo ko wagira ngo bamugezeho kuri base. Wa mugore we, nawe suzi kuvuga ubaremesha. Uyu mugabo, ibi ni ibiki koko? Uriya mugabo ni aba muzima cyangwa baramuwe? Ye mugabo we, ariko se none Karoli, Karoli! Ariko ni ko wa mbwakazi we y'umugore, igihe bahereye ibinyabiza ntabwo bumva ko nitabye. Witabisha amaguru usura imbwa. Ibi ni ibiki? Ibindi. Ibi ni ibiki? Umuntu w'umugabo anyara mu ndobo? Ariko mana, si ngaho yandi ubona naguze ejo bundi mutangiye kuyinyaramo. Ndakubaza, reba hano. Ibiki? Umuntu w'umugabo aratinyuka. Umuntu w'umugore arifata akanyara inkari zisa nk'umuhondo. Ariko nawe wanyayemo nijoro ninde? Si wowe? Kuki utanabyutse uzisohora? Ariko mada, tujye tworoherana. Ndarinda kunyara muri iyo ndobo hanze, ndahayobewe. Ubwoba ugira se wasohoka? Nari nakubwira ngo merekeze hanze. Yewe data we, none ninde wayinyayemo ko nta mwana tugira? Jya kubimena epfiriya ku ruboga biri no kunera isesemi. Ariko ye, ibi ntabyo, ibi ntabyo. Ndaje mbishakire umwanzuro. Uzambwira ngo ibi ni ibiki. Ubishakire uwuhe mwanzuro se? Ndawufata. Ariko se buriya madamu, ubundi tuzirwa turi gusakuza ino karitsiye yose yumve ko ari twebwe tugira umunwa, ubundi tubyihereranye nta kuntu wabimbwira tugeze mu nzu. Turi natubyerana na se kubera icyo wagira ko gukora amafu. Ubu ureba nko kwa Karori barimo barabyumva, wavuze wenda aho gato, ni ukuri ni Kuvuga ngo kwa bazina bawe nawe azabimenye ko umuntu w'umugabo anyara. Reka nkubwire rero, ku mugoroba nakubwe, maze gukubwa ngeze hano ku rugero bwimokeye hanze, kandi iyi ndobo yari iteretse arambuye, ndavuga ati nta kuntu nasohoka hanze ngo imbwa inyirire nyine, nyaramo duke. Ubu turiya duko ari duke, ariko ko ubu nitwo twatumye ugira umunwa wa mugore we, n'akazaza utazakazana. Abagabo baragwira. Umuntu w'umugabo atinya imbwa se? Ariko azi kunywa bwaraduka, wagize ngo yari imwe se? Dore kimwe cyamokeye hano. Ehe. Nkajya kuvuga ngo "Wuu!" Nkumva ikindi aho kugira ngo "Wee!" Ampabarire. Igitumye nkuhamagara, chéri wanjye yari agiye kujya. Chéri se mwana we? Ndamufite. Uwahe kabyara? Aho hari haruguru yarambwiye ngo agiye kugera. Yakubwiye se ko aza ryari? Mu kanya arambwira nubwo araba ahageze. Ngo arahagera asanga? Ntabwo yambwiye isaha, ariko arambwira ngo mu kanya gato araba angeze. Ko watinze kubimbwira? Ubu ntituba twiteguye uwo muchéri wawe ra? Saragenda nta n'akantu tumuhaye, ko watinze kumbwira? Ariko abana bubu, agira ngo sinkora. Ibyo arasanga arakeneye. Nzaba ndeba pe. Sawa, ngaho ageze he se? Ubu ngubu yenda no kuhagera. Ubu ari kuza? Eh. Reka dutegereze turebe uwo muntu. Karo, wahageze? Kanze nkurebe. Sawa, niwe wari umpamagaye? Niwe uguhamagaye? Reka dutegereze uwo muchéri wawe turebe. Mukaniye nazo umuntu w'umugabo aratinyuka akamuka ku musozi. Uzi umuntu ukumvisha agize Ugize ngo iki? Buriya wasanga yumvishe ko twaguze imbwa, ariko imbwa buriya ni imbwa ko uzi ko My imbwa nka ifata data, n'itako turashize ry'umubu none. ibi bifashe na n'itako ryawe nakoye amaka n'amamiliyari kabiri rwose. Byari imikino biravamo ibindi. Nakuzaniye ubuntu. Wajyanyeyo iki nyine? Ndakubaza. Bande ndakubaza. Ibyo tubireke. ndakubaza, umuntu w'umugabo utinya imbwa akanyara mu Ko se ibyo bundi kuvuga ubu iyi ndobo bayinyayemo? Ninde Samayi. wayinyaye? Uramenye ako kantu ni kabi. Uwo mukwe ni uwa? Nyine twariganye, ko we ntabwo yashoje, atuye hariya haruguru kwa Mukanga. Akataje? Bande yitwa ndi umwe. Ntabwo yari arambwira akazi akora nawe. Nta nubwo uzi n'akazi k'umuchéri wawe akora. Ariko nta kibazo, kubera aje kunsura turabiganira. Reka ari hese? Ubu ngubu yenda no kuhagera. Yenda kuhagera. Wabitubwira yitwa ndi? Jomba, jomba, oya, turi muri abasenga meza. Tuza wa mwana. Ni gutya. Ubwira umuntu wiyahuye. Tuza abantu bakuru. Gutya. Njyewe namenyeye guhita ujombaho nk'abajeni. Ujomba se ni ibiki kandi? Uzabimenya mère, uzabimenya. Sister shube, meze gute se man? Sha ndakubona kabisa. Data. Yewe, nahageze rero. Yewe we, ko hari kure, ntabwo naherukaga muri izi. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Barakukubita ugashyukwa. It's okay. Nameze neza free muranasa. Mwana wa chéri wawe ari hehe se, ko twamutegeye tukaba tutari kumubona? Chéri wanjye ni uyu nguyu. Aha, turashize noneho. Uvuze ngo? Chéri wanjye ni uyu nguyu twari dufite. Iwacu ntabwo wigeze wiyahura, iwanyu bariyahuye se? N'amashuri nakwishyuye mwana we koko. Fata abafite nk'urusuti. Uruwahe yewe? Eh? Uruwa? Njye ndi hano ruguru gato. Yesu! Kwino hari ugahita uca nyumbani, ugasimbuka ruguru. Ariko abana b'ibi ipantaro bishaje byacitse. Izi ni déchiré mère, izi ni déchiré. Mwana wa Pushi. Uramukunda nyine ugiye kunzananga mbere umukwe. Babyeyi mwabyaye we, yo kowe Mana gira ingabo, yo kowe Mana. Ariko se madamu, koko nawe tugiye tuvugisha ukuri, reba turiya tuntu tungana kuriya nk'utwo umwana w'uruhinja yanyara, ni two tuntu kiri kuvuga. Umwana w'uruhinja yanyari umuvu utemba gutya? Ubu ushatse kuvuga ko nanyaye icyohoha se noneho? Aho ni icyo wasa kuko wagira ngo bamugezeho kuri bose. Wa mugore we, nawe se uzi kuvuga ubaremesheje ese wajya uvuga gahoro wenda basi. Mvuge gahoro kubera iki? Jya ureka mvuge isi yose ikumenye kuko warananiye. Urencenze. Ndamaze. Ni ukuri uriyisereke pe. Wacorekeranye nande? Reba hano. Oya, reka nkubwire. Ufite undi mugore? Oya, reka manze nkubwire. Ufite undi mugore? Reka ntuzabaze. Jewe umuntu w'umugore arifata agatonganya umugabo, hey, hey. Wajya uvuga gahoro koko. Reka ariko mvuge nyiri isi yose imenye ibyo ukora. Uvuze gahoro ntakora ikuntu twabikemura. Tubikemuye dute? Uba waje se ngo tubikemure? Uhora ugenda ajyaga akaguru. Ubu ngiye kujya ngenda ninera akanambwe ngo karoranya arakuburiza. Cyane. Aho ngeze umudugudu wose ubimenye. Nimba ari cyo rero, humura uzakigeraho, uzantsinda n'ikibazo, kandi hari igihe wasanga ari wowe urutse ku gasozi. Ariko yewe yewe, nirutse ku gasozi hejuru yawe se? Uretse nkwihorere, si nkaho utangiye no kunyara mu madobo ukambeshya. Ariko yewe. Nubwo iri joro ari njye wanyaye ubundi ntabwo na Iri joro kuki wanyayemo? Kuki wanyaye? Ariko tugiye tureka wageze ngo ujyame amafuti yawe, ntabwo unyaze. Ejo bundi ntabwo nakije itara ngasanga nawe usutarayemo. Njye ndi umugore ariko. Ariko abagore munanyara nabi, umuntu aragenda kuzuza indobo yose akabwata. Mana, ewe kuki njyewe ibyo bintu mba natabivuze? Njye ndi umugore, nkwiye kunyara mu nzu ko nagira urwankanga gusohoka, ariko umuntu w'umugabo atinya gusohoka ngo yatinya imbwa. Gusa icyo gitenge kigufatiye runini. Hagati aho n'itara nakije ryari rigiye guhita ribona ikibuno cyawe, ariko waratwikijeho igitenge. Buriya abagore muturusha n'ubwenge, ariko twebwe no kugenda tukaneka ku gasozi, ariko mwebwe no kugera ugasutarara. Ma, inka data. Mana, mana Cyangwa yanjye. kiba mu ndobo. Kamwihorere gusa, reka nkubwire nongere nkwiyame, njyewe ndakwiyamye, ntuzongere kuvuga ngo nanyaye ku buriri, sibyo? Ndabivuga, nari nabivuga se ntarajya kwa mudugudu? Ariko kuko wa mugore we, nakubwiye ikibazo yari imbwa. Ariko yari imbwa, yari imbwa. Umuntu w'umugabo atinya imbwa ufite ubwanwa. Nakubwiye ngo byihorere. Ubu se umuti wabyaye umwana azajya anyara mu ndobo, nawe unyare mu ndobo? Oya Mana yanjye, mbega mbega mbega! Mwana wa koko nuriya mukunzaniye? Mama, ndagukunda. Haguruka, haguruka nze mbwire siko ibyo mbonye. Ngwino Karori we. Oya Mana, ihute, ihute. Nabicecetse wazo wazashiduka wanyaye no mu buriri kana nigendera ubwirwe. Are kobeta ibuyogaweho gusa, ibuno rimaze kuba ibuno. Akosha umaze kumbyibuhiraho, iyo ni imitsi yanjye iri kukuvugisha, handebera ngo ari kurijugunyira mu gite. Abagore murinda shima muragahamba.